Umugabo udahannye umugore ngo bigenda bite? Umugabo udahannye umugore ntamenya uburyo yubaha umugabo. Mu uburyo bwo kumuhana bavugaga ni ubuhe? Hari uburyo amucyaha, ntabwo ari uguhora barwana, ni ugucyaha. Ubundi iyo amucyashye bwa mbere, akamucyaha bwa kabiri, akabona ya ngeso yanze kuyivaho, ko nibwo kwa guhozaho zigahora bishya. Ariko iyo amuhannye bwa mbere, akamucyaha, hari igihe umugore yumva icyo umugabo yanze. Kumucyaha uvuze ni ukumukubita? Aya, hari ukuntu umucyaha, cyangwa se niyo banarwana, hari igihe barwana, ariko niba umugore abonye icyo barwaniye cya kindi, iyo akigumyeho, kwa kundi zihora zishya. Zishya. Wowe ufite imyaka ingahe? Imyaka hafi ngiye kuzuza 60, mfite 56. None se mbere hari igihe abagabo bahanaga abagore babakubita? Iye, barakubitaga da. Barabakubitaga? Nanjye ubu uwanjye yapfuye ankubise rimwe, ariko icyo yankubitiye akivuyeho yashaje atongeye kunkubita. Cyari ikihe? Umva, numvaga ko ari njye wagira ijambo mu rugo njyenyine, ariko nahise numva ko n'umugabo afite ijambo, numva ko icyo kintu ngomba kugikosora. Kugikosora. Ubu ngubu noneho abagabo beye gukubita abagore? Reka, gukubitana ntabwo bagikubitana, ni ba bandi baba basinze. Basinze, ntawe ukirwana. Bakoze cyane.